nawe ushobora kuzabura YouTube channel monetize nimba aya makosa ujye uyakora, cyangwa se kuri YouTube channel yawe nimba warakoze aya makosa. N'ayahe makosa ushobora gukora ukisanga YouTube yakubwiye ngo ntabwo wemerewe kuba mu mubare w'abantu babaye monetize kuri YouTube. Ku bantu mukoresha YouTube murabizi uburyo kibigora kugira ngo uzabe monetize. Bigusaba kubanza kuzuza subscribe 1000, wenda subscribe 1000 bishobora kutakugora bitewe n'abantu bakuzi, ugafungura YouTube channel ikahita abantu 1000 ku munsi umwe, byashoboka bitewe n'ukuntu uzwi. Ariko nkanjye kugira ngo uzuze abantu 1000 byarangoye cyane kuko nta muntu n'umwe warunze. Iyo umaze kuzuza subscribe 1000 rero bihita bigusaba noneho kuzuza watch time amasaha 4000. Ku bantu mukoresha YouTube rwose mujye muri comment mumbwire nimba kubona ayo masaha byaraboroheye, nimba kubona ayo masaha ari ibintu biba byoroshye. Ni ibintu bigufata igihe kinini, ni ibintu biba bigoranye cyane. Rero mu kwiringa kose ugasanga ukoze video zirenze 100-200, video imwe upostinze ikahita byose ibitangiza kuri 0, bakakwaka YouTube monetize, bakagutera strike. Kandi urabizi iyo baguteye strike inshuro 3 YouTube ihita isiba YouTube channel ikayikura ku murongo, na email wayikoresheje nayo bakayikura ku murongo. Mbere yuko nkwereka rero uburyo nagaruyemo monetize yanjye bakongera bakayinsubiza, reka nkwereke ibyo ugomba kwirinda kuri YouTube channel yawe kugira ngo nuzageze igihe cyo kwa applying monetize batazayikwima, cyangwa se nimba ufite monetize utazisanga bayikwatse utazi ukuntu bigenze. Kankwereke muri ayo makosa ujye ukora utabizi kandi abantu benshi barayakora. Nkwereke n'uburyo ki wayakosora, nkwereke n'uburyo ki biramutse bikubayeho uburyo wahita ugarura monetize yawe byihuse. Mbere yuko dutangira rero kambanze ikaze abantu bashyashya mugeze kuri no YouTube channel yanjye, mwiyumve ikaze. Icyo usabwa no gukanda subscribe kuri no channel yacu ya PD Media, ugakora subscribe tukajya tubana buri munsi. Waba ufite ikindi wifuza ko twakwigisha ukagisiga muri comment, igitekerezo cyangwa inyunganizi nabyo muri comment biremewe. Wowe wakanze subscribe kera rero uri umuntu w'agaciro. Ino video ni yawe, ni wewe twayikoreye, umuntu w'ingenzi kandi w'agaciro mu buzima bwacu. Ibintu rero ugomba kwirinda kuri YouTube ujye ukora utabizi ko ukora amakosa, kandi YouTube yangu runuka uzisanga baguteye strike inshuro 3 bahita bagusibira YouTube channel. Ikintu cya mbere no gupostinga video ziriho watermark ya TikTok. Sinzi nimba iki kintu mu cyumvire, gupostinga video ziriho watermark ya TikTok. Iyo video yaba ari yawe yaba ari y'undi muntu, ariko kwa kundi uba wayidownloadinze ikaziriho watermark ka TikTok, uba urimo kwishyira mu byago bikomeye cyane kuri YouTube channel yawe. YouTube rero ukuntu idesigninzemo, ukuntu ikozemo, ntabwo bahita bakubwira ngo ukoze amakosa, kereka wenda ari nka copyright n'ibindi byihutirwa. Ariko akakosa ngako uragakora bakakwihorera, hagacamo amezi, hagacamo iminsi, hagacamo iki, ariko wazagera kuri cya gihe cya monetize ukabona bahise bakubwira ngo ntabwo wemerewe kuba mu bantu YouTube yaha monetize. Ugashaka ikosa ukaribura, ugashaka ikosa ukaribura, ugashaka ikosa ukaribura. Kuko ngiye bakimara kumyo notification kuri email no kuri YouTube, narebye amakosa naba mfitemo ndayabura, ndeba copyright naba mfitemo ndazibura, ndeba miki naba mfitemo ndabibura. Binsaba gukora research nsanga ni video zimwe na zimwe nagiye nshyiraho zanjye n'ubundi nari na downloadinze kuri TikTok nkazipostinga hano kuri YouTube. Rero ushobora kuba warabikoze ukabona bataragutera strike. Uyu munsi niba baragutera strike ariko nakabuza n'ubundi bazayigutera, kuko iyo video bayifata nkaho atari umwimerere wawe. Niba ufite video yo kuri TikTok rero ushaka kwa uploadinga, ikintu usabwa no kwishyira kuri channel yawe ukaya-uploadinga, ariko itari iriya logo ya watermark, cyangwa se byaba ngombwa iriya logo ukayipfuka. Ariko bibaye byiza wajya uyidownloadinga video itariho logo ya watermark, kuko badownloadinga video ikava kuri TikTok itariho logo ya watermark. Narabibigishije kuba batarabibonye. Murebe kuri ako kantu ko hejuru kaje mu nguni y'uburyo,
uhita ugakoraho, ugenda urebe, ubanza urebe iyo video y'ukuntu badownloadinga video yo kuri TikTok ikavaho idafite watermark, wongere uhita numara kubibona uze ukomerezeho kuri ino video n'ibindi ugenda ubimenya. Ikindi cya kabiri ugomba kwirinda, nko kwirinda gukoresha content z'abandi. Ni urugero, ukaza hano ukareba nk'iyi video nakoze ukahita uyidownloadinga gutya nayikoze ukahita uyipostinga kuri channel yawe. YouTube ino video iba yarayimembeye, iyo ugiye kuyipostinga kuri YouTube channel yawe ubwo ugiye kubaka guhembesha andi mafaranga, kandi ingi baramaze kuyihembera, bo bahita babibona bakakwihorera ukabona izo views bikagenda bite. Ariko ngigeze igihe cya monetize ntabwo baguha monetize kuko baba babona ko uri igisambo wibye content z'abandi, bakakubwira ko utemerewe kuba wajya mu mubare w'abantu YouTube yaha monetize. Ugashaka ikosa ahantu riri ukaribona, nanjye rero naje gusanga kuko mfite YouTube channel ebyiri, hari video imwe nari na postinze kuri YouTube, kuri no YouTube, indi ndagenda nyipostinga kuri iyo YouTube, ariko zose ari video zimwe. Noneho ndashaka ahantu ikosa ryaba riri ndaribura, ngiye kuri iyo YouTube channel mbona iyo video nayishyizeho nanyishyiraho. Ikintu biba bigusaba rero, biba bigusaba kuhita ugenda hariya ukayisiba, nahangaho ukaza ukayisiba, ukirengagiza views wagize, ukirengagiza byose kugira ngo bongere bagushyire mu mubare w'abantu bari monetize. Urumva rero biba bigusaba gukora content yawe y'umwimerere, warangiza ukanayipostinga ahantu hamwe. Rero nimba ushaka nko gukoresha content z'abandi, kuko bibaho kuba wakoresha content z'abandi, icyo ukora ni iki rero? Icyo ukora kugira ngo ukoreshe content z'abandi, uragenda ukazidownloadinga, noneho warangiza ukongera ukazieditinga bundi bushyashya. No kuvuga ngo YouTube amarobo yayo abara ibintu dushyiraho mu buryo bw'amakode. Abize coding murabizi ko imashini ibari 201 n'amarobo ya YouTube nuko akora, aba bibara muri binary. Noneho kwa kundi we exportinze video iba ifite code yayo idahuriyeho n'indi. Noneho iyo downloadinze video kuri YouTube bahita bayihereza ya code yayo original. Iyo uyipostinze ahandi, YouTube itibona ya code ko hari ahandi hantu code iyo video hari ahandi hantu ya uploadinze. Ko wowe iyo ufashe iyo video wa downloadinze y'abandi ukagenda nawe ukahita uyiediting ukongeramo utundi tuntu n'iki, ntago ubwo iba igifite ya code yari isanganywe. Application ukoresheje editinga bahita bayihereza indi code izasomwa na YouTube n'ahandi hantu no mu mashini. Uko nguko twebwe tuba tubibona ari video, ano ma device dukoresha, computer, telefone n'ibindi, byo ntabwo biba bibisoma nka video, biba bibisoma muri binary number. Ubwo ku bantu bize coding muri kubyumva, iyo ufashe video y'abandi rero ukagenda ukahita editinga, za code yari ifite ntabwo abizi byifite, baba bazongere cyangwa bazigabanyije bitewe n'uburyo wayikozemo. Ubwo urumva ntabwo ibikiri yindi y'umwimerere, ubwo wayigize content yawe niko nabyita. Gusa ariko ahangaho bitandukanye na copyright, kuko copyright yo uko wakeditinga audio kose, copyright n'ubundi yo iguma ikazamo. Ubwo rero nimba ushaka gukoresha content z'abandi bizaba bigusaba kuzidownloadinga, ugende editinge wongeremo utundi tuntu. Ubwo buryo ki ujya ubona abandi baba barakoresheje video z'abandi ariko bakazikoresha kuri video zabo baba bakoze edit. Noneho rero ikintu ugomba kumenya ahangaha, YouTube nimba yaraguteye strike, nugira ikibazo cyangwa ngo panike, bibaho nta muntu batatera strike. Strike ya mbere aba ari nk'iyo kukuwoninga. Iyo bakuwoninze hari ibintu bakurimitaho mu gihe kingana n'icyumweru. Ibyo bakurimitaho nzabakorera video ibisobanura. None icyo cyumweru iyo gishize urongera ukisanga mu bantu bakoresha YouTube nk'ibisanzwe. Iyo wongeye ugakora the same mistake nk'iyo wari wakoze bwa mbere, bagukubita strike ya kabiri. Iyo strike ya kabiri nabwo bakurimita igihe kingana, nzabikora video irambuye bibasobanurira. Iyo wongeye ugakora the same mistake bagukubita strike ya gatatu, barangiza bakahita badeletinga YouTube channel yawe batitaye ngo ifite abasubscribe bangahe, ifite watch time zigana waba ufite miliyoni 100. YouTube channel bahita bayisiba. Bamara kuyisiba na email wayikoreshejeho nayo bakayikura ku murongo, bakayishyira mu byaha kuri email zakoze ibyaha,
ku buryo utafunguriraho indi channel. Icyo wayikoreraho cyose baba baramaze kwishyira mu murongo utukura. Rero ibi bintu ndi kugenda nkubwira ugenda ubyirinda, ubigendere kure nimba ukunda koko YouTube channel, nimba waratangiye no gufata amafaranga ya YouTube channel, utangire ubimenye bino bintu. YouTube ni business, ariko ni business igora, isaba kuba creative mu bintu byawe utibye iby'abandi. Ikindi kintu ugomba kwirinda rero kuri YouTube channel yawe no kwirinda copyright. Copyright y'ama audio, no kuvuga ngo ugafata nk'uko nguko nakoze ino video nkarangiza ngashyiramo ako kaziki ka background, ariko nkagashyiramo nazi ko gafite copyright. Abantu benshi muraza mukadownloading indirimbo kuri YouTube zifite ama copyright, kandi hari ama website wakuraho indirimbo zo gukoresha muri video zawe za buri munsi, indirimbo zidafite copyright. Rero ikiza cya copyright, iyo uploadinze video kuri YouTube irimo copyright, bahita bayishyiraho akantu k'umutuku munsi kanditseho copyright, bakubwira ko iyo ndirimbo ifite copyright, ushobora kwaka uburenganzira nyirayo akakwemera kuyikoresha hari iyo copyright. Ariko urumva iyo uyikoresheje hari iyo copyright, ikizavamo ubuzakigabana n'ubundi na nyiri indirimbo. Niyo mpamvu biba bigusaba kujya ushake instrument yawe uzagikoresha kuri video zawe za buri munsi. Rero niba ufite video ifite copyright, icyo usabwa genda uhita uyisiba aka kanya, kugira ngo nuzageze igihe cyo kuba monetize itazakubuza amahirwe yo kuba monetize. Nimba kuri YouTube channel yawe rero hariho video ifite copyright, wayisiba utitaye kuri views yageze, kuko iyo video ntago ibibarwa n'iyawe, ibizaguteza ibibazo mu gihe wagize monetize watangiye gukorera ku mafaranga. Wowe rero icyo usabwa ni ukugera ugacreatinga instrument yawe, beat yawe, cyangwa se ukajya kudownloadinga za beat zidafite copyright, ziba zemerewe kuba zakoreshwa kuri YouTube. Rero njyewe nagize amahirwe make yo kuba ibi bintu narabimenye mbere yuko mbikora. Iyo nza kubimenya mbere yuko bankura ku bantu batemerewe mu mubare w'abantu bemerewe monetize, iyo nza kubimenya mbere ntabwo nari bwirirwe mbikora. Wowe urebye ino video rero uri umunyamahirwe kuko ubimenye, ugiye gutangira kubyirinda ukanabigendera kure, ukazajya ukorera ibiceri byawe bidafite ingaruka. Kuko YouTube nk'uko nabibabwiye ni business nk'izindi, nk'uko wabyuka ukajya mu murima, nk'uko wabyuka ukajya mu kandi kazi kaguhemba ku kwezi, na YouTube ni business ihemba ku kwezi kandi ihemba neza bitewe n'ukuntu wakoze. Ikindi kintu ugomba kwirinda rero, ugomba kwirinda content zirimo ubusambanyi, content ziharasinga abantu, content zigaragaza abantu nabi, content zirimo ibintu byo gusambana, content zirimo ibintu by'intambara, kuko YouTube ntabwo ibikunda. Content zirimo ibintu byinjari cyane, ukajya nko mu muhanda habaye impanuka, umuntu yacitse akaguru, ukabifotora, ukabikamera, ukabigira content yawe, ukaza ukabipostinga kuri YouTube, iti gukubita strike byihuse. Ibyo bintu rwose nimba uwateganyaga no kuzabikora, uzabya-uploadinga kuri channel yawe nimba uyikunda. Ibyo ngibyo ushaka kubya-uploadinga, hari uburyo bigenza, ahari injari ukahapfuka, cyangwa se by'ubusambanyi ibyo nuzirirwa unabishyiraho, hari izindi website byagenewe bigomba gucaho. Ibyo bintu uzajya ubyirinda gushyiraho content z'intambara, abantu bari gupfa, kereka iyo wabanje gusaba uburenganzira, kuko hari channel zibishyiraho ariko zirabanza zikamenyesha YouTube papa si iyo video, zikamenyesha byose bakabemera kubishyiraho. Nawe rero ugitangira ukiri kwishakisha izo content rwose jya uzigendera kure cyane, zishobora kukwangiriza. Ariko rero bidakuyeho yuko na YouTube ishobora kukurenganya, kuko nk'uko nabibasobanuriye, YouTube ntago abakozi bayo hafi ya bose ntago ari abantu, hakoramo n'amaro. Hari ukuntu rero bashobora kukurenganya, bakakurenganya ugashyiraho video nta kibazo ufite, nta copyright ntaki, ariko ukabona iyo video ise guteza ibibazo kuri YouTube channel yawe, barakubwiye ngo bagukuye mu mubare w'abantu bemerewe monetize bitewe n'amakosa wakoze. Wareba ayo makosa ukayashaka ukayabura bitewe n'iyo video washyizeho. Icyo ukora rero, uhita ukajya ukandikira YouTube ukabasobanurira uko bimeze.
bo bahita bagusaba uburyo ki ukoramo video zawe, ukahita wongera ukabikora, ukabereka uburyo ki ukoramo video zawe, byaba byiza ukabikamera, ukabibohereza, ukabereka, ukabasobanurira nyine byose. YouTube igacekinga ikareba niba itakurenganyije. Iyo yakurenganyije ihita igarura video yawe, yarangiza ikanagusubiza mu mubare w'abantu bemerewe kujya bahembwa na YouTube. Nizere ko ayo makosa uyamenye rero. Nimba warayo wakoze ugenda uyakosore, nimba utarayakora uyirinde hakiri kare. Nanjye nza kubimenya hakiri kare ntago mba narabikoze. Nizere ko ngenda nkufasha buri munsi rero. Nimba video zanjye zigufasha rwose, ujye muri comment bimbwire, nta kiguzi mba musabye, no kumbwira nimba video yagufashije. Noneho rero reka mbabwire ngiye ukuntu byagenze kugira ngo mbure YouTube channel monetize. Ibintu byose nari naramaze kubikora, narabyujuje, aba subscribe narabujuje, naranabarenze, naranabarengeje, watch time nzifite narazirengeje, na yakibohereza ku iposta narayishyizemo, na ya $100 mbura hangahe kugira ngo nyuzuze mitekiramo account ya banki bagira ute bayamereze. Ndabyuka ari mu gitondo ngiye kwa uploading nk'ibisanzwe, bahita bambwira kino kimessage muri kubona ati ntabwo wemerewe kuba mu bamemba ba YouTube bari monetize bazaye bahembwa na YouTube. Ndacekinga muri video zanjye koza nabo nakoze ndaribura, ndacekinga byose ndabibura. Video zari zifite copyright nayo narazisibye mbere yuko na applyinga. Ibintu byose by'amakosa nari mfiteho nari narabideletinze, ariko nazi ko na uploadinze video yanjye ahantu hamwe nkaya uploadinga no kuyindi channel icyarimwe, video ziri the same. Hakaba hari n'izindi video nari mfite zo kuri TikTok yanjye, noneho zanjye zitari n'iz'abandi, zanjye na downloadinze kuri TikTok nza uploadinga ko zo nari narazishyizeho kera narabisobanukirwa kuko ibyo byo nari mbizi. Nsanga rero izo video nizo zankize mu murongo utukura. Ndibaza igihe byari bimaze cyose YouTube ko kitari yarabirebye. Nukuvuga ngo rero nawe bishobora kuba bimaze n'imyaka 10 kuri YouTube channel yawe, ariko nta kabuza umunsi uzaba umwe YouTube gucekinge iti gukubita strike yose, cyangwa se iti gukura mu murongo w'abantu bayo izagereza ibiceri. Genda rero ubikosore hakiri kare, utazamera nkanjye, wigire ku makosa yanjye. Nimba hari umuntu mfashije rwose, Imana iduhana umugisha, kuko njye n'umugisha mba nyine. Mugende mukuze YouTube channel zanyu rero, mutere imbere, mubona abasubscribe, amafaranga ya YouTube muyacakire namwe. Mubona ari ngombwa nanjye muzansendingireho nirireho, nimero yanjye murayizi ni yayindi. Nizere ko ino video yagufashije rero. Amahoro Imana akomeza abane nawe, usharinge no ku nshuti zawe zose. Ndakwinginze usharinge no ku nshuti zawe zose ziza kuri na YouTube channel, tubashe gukuza ibintu byacu, tubashe kugeza ku bantu benshi zino nyigisho, kuko murabona zino nyigisho z'igiciro cya make, si inyigisho zoroheje, zigomba kugera ku bantu benshi bazateganyirijwe. Na kintu kijya kimbabaza nk'ukuntu video zanjye zirebwa n'abantu bake, ugasanga nk'umuntu wigiye kuri video yanjye akagenda akahita akora content imeze nk'ingi nakoze, akaya-uploading iwe, ngasanga yagize views zikubye 10 izanjye. Nyine binyereka ko abantu banyumva, ariko naragira abantu benshi bamenya aho ndi kwigishiriza. Nimba unkunda rero cyangwa se ukabona ino video yagufashije, ihangane wigomwe usharinge no ku nshuti zawe, yaba kuri WhatsApp, yaba Facebook, yaba platform zose ukoresha, usharinge nabo bibagereho, baze biyongere ku mubare, noneho tubashe kwigisha abantu benshi. Thank you so much. Wambaza ikindi kintu ushaka kumenya muri comment, nkaza tukakireba muri video ikurikiraho. Nje twari turi kumwe muri video ya today rero, ugutegurira nkanakugezaho ni jyewe IT Panda, naho YouTube channel ni PD Media.